Musore muziranye gute ko aribyo nakubaje ukanga kumbwira? Muraziranye ariko urabizi ko uri chéri wanjye. Wowe chéri Wanjye. wawe wigeze umuza kumunyereka? Kwirirwa muvugavuga ubukwe, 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 ubukwe. Ngenda nabirambiwe. Uzakorera pe. ubukwe hehe? Katugenda dusabe musaza wacu uruhushya, abizi tugiye tutamubwiye yatwica. Ni iki ko mbona mushoreranye mwebwe? Nyine twari tugiye ku isoko. Tugiye ku isoko kugira gute? Hari utuntu twari tugiye kugura, kandi hari ibintu mu gikoni byashize tugomba kongera kugura. Bo ntimutinde, mutinde mubanguke, nanjye hari ahantu nshaka kuza kujya mu kanya. Mugere vuba. Sawa, urakoze kandi turagukunda. Sawa, kandi mujye mwirinda sa. Yego, turatabyumva. Alo? Umeze ute shu? Alo? Umeze ute shu? Ko nkukumbuye? Nawe ndagukumbuye ikibatumba cyanjye. None se ko nari mvuye ku isoko, iyo ngeze kuri ya mashuri wamanuka akaba ariho unsanga handi duhurira. Sha, nanjye nyine ndi mu mujyi, reka nze manuke nkurebe kuko ndagukumbuye. Kuri banguka, ndagukumbuye cyane, urasanga ariho mutegerereje. Ah, ngaho banguka, banguka pe, banguka, ndagutegereje. Ndaje, ndaje rwose. Sawa. Reka mpite. Kuma yanjye pe, usurushe ndamubona, ndikubona asigaye ashyiraho ibintu biryoshye. Ego kumana, siko utakeka ko ari we. Yewe, ariko nawe ni mwiza umusore, ntawamucikana pe, ni ukuri. Mbega amafoto! Nabanguke pe, ndamukumbuye. Mbega, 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 usigaye atwika nawe kuri sitasiyo. Ko mbona atinda nongera muhamagare. Ndabona rwose. Kambe nicaye mutegereze ndebe ko ari buze. Ayiwe. Umusaza wanjye yahise ampamagara ntarabona na sheri. Yewe ntabwo nabyemera. Twumva umuntu ameze nka sheri ni wowe pe, ni wowe nta wundi. Sheri. Cameze neza. Ariko iminsi itatu ni myinshi siko nabaye. Nabaye nti? Eva, ubaye mwiza cyane. Ngaho twicare. Iminsi yose rego ugenda uba mwiza. Ngiye ko mba numva ari ibisanzwe. Oya, siko nabaye mwiza cyane sheri. Ndimo ndagenda ndushaho kugukunda. Sheri mama, twari tuvuye ku isoko. Nari ndi na murumuna wanjye yatubwiye ko yenda gukora ubukwe umusore bakunda, gusa ntaramutwereka ngo azamutwereka bagiye kujya mu murenge. Hari utuntu twari tugiye gushaka mu isoko, rero niwe nari ntegereje ndavuga ati reka mpite nguhamagara duhure musaza wanjye ataraduhamagara. Ugize neza sheri, nari nkukumbuye, numvaga nkukumbuye cyane, ndavuga urampamagaye. Maze turangiye mba nabeshye umusaza wanjye ngo ngiye ku isoko ze gukora iki ko muherekeje akagera ku isoko nkigarukire, niwe mba nkeneye arega ntabwo nawe mba nkukeneye sheri. Ahubwo se sheri, urabona ejo bundi twavuye ku Gisenyi hashize ibyumweru nka 2, washaka akanya tugasubirayo? Ashaka ko wowe ndabizi biba ari byiza iyo turi kumwe, ese ntabwo uzi ko naba ari byiza, wenda tukajyana tukamarayo iminsi nk'itatu. Byari byiza bwa mbere, ariko njya nkubwira ngo tugende ujya gususuza musaza wanjye. Musaza wawe nzaza sheri, humura nzaza. Nzahora nkundana n'umuntu, dore igihe tumaranye musaza wanjye ntazi umusore dukundana. Sheri ndimo ndabitegura, humura ndimo ndabitegura, humura ndimo ndabitegura, musaza wawe azambona, murumuna wawe arandataha mbonye, ubuse Sara dusanga aha. Byari budusanga aha ngaha kuko ntabwo nagera. Twongere tuhite tujya muri parike, nshaka kugutembereza muri iyi minsi. Sheri twirya agaserivi. Aturebe. Ari keza yewe. Akore kuba mwiza nawe cyane. Ese bazakuntwara? Ntabwo urabizi ndagukunda, nta wundi musore nakwemera. Bose bazabikora. Kimwe nuko nanjye buriya nta wundi mukobwa nari nabona mwiza nkawe. Ubwo mbeshya. Ubwo mbeshya. Sheri wagira akakumbeshyera, nari nakubeshyera. Reba n'ubu ngubu urampamagaye, ibyo nari ndimo mu mujyi mise mbivamo, ndavuga kunda nkukumbuye, mpita mbayo ndavuga ati reka nkurebera sheri. Gusa nawe wapfa kubyemera, ariko njye ndagukunda pe, ntuzanca inyuma. Mbese nabikora, ariko nawe ntuzanca inyuma. Oya njye ntabwo urabizi musaza wacu n'uburyo adufuhira. Musaza wanjye arafuha. Hari n'igihe yaragiye no kuduherekeza ku isoko ngo hatagira umuhungu tuvugisha. Gusa nyine n'umuna wanjye hari umusore bakundana yatubwiye ko benda gukora ubukwe, usibye ko ataramutwereka. Yego, ubu twari tuvuye gushaka imyenda, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nta kibazo, nanjye nzabatwerera, si ubizi nzaba mpari rwose, ntugire ikibazo. Nyine uzaza kubera ko mbese tuzakora akantu k'agakise hahandi buri wese aba ari n'uwe, urumva ugomba kuba ari ntabwo najya kure yawe, hatagira undi musore unyifuza kandi uhari. Kandi mpari ni iyi ngo pe, iryo kosa ntuzanabikora. Oya ntabwo nabikora, ndi iruhande rwawe sheri. Ewe ndagukunda reka. Nanjye ndagukunda pe, ariko si ubu koko. Ahubwo nuko murumuna wawe ari gutinda, nari mfite akazi kenshi, ariko ndavuga ariko nawe ntabwo nagira nkamubonye. Ntabwo wagenda utamubonye. Ntabwo nagenda ntamubonye. Ndabona murumuna wanjye aje rero, ngwino usuhuze chéri wanjye. N'uyu se? Chéri, ko wikanze ni ubuhoro? Ko mbona uriya se we vipi, wewe na murumuna wanjye hari ahantu muziranye se? Uriya ni umwana twiganye, twariganye uriya. Okay. Wewe niwe hari aho muziranye? Turaziranye. Ngo iki? Ngo wowe nawe muraziranye? Uyu nguyu twariganye. Uyu ni umwana tuziranye. Uyu urabizi ko ari chéri wanjye se? Ngo iki? Chéri, ntabwo ari ibintu bigoye, turaziranye. Ntabwo ari ibintu bigoye, we ambwira ko weho uri Oya, chéri we. turaziranye. Ntibishoboka be na gato. Ahubwo chéri, nari ndimo kwihuta. Ubwo tuzavugana ejo, hari akazi nari ndimo mu mujyi. Ubwo bye Umva se, yego, ngo ngwiki? Ngaho mbwira ukuntu wowe nuriya musore muziranye. Turaziranye cyane, ntabyo ari uzi. Ni chéri wawe? Cyane pe. Ewe, ngwino tugende tujye kureba musaza wacu pe. Umusore muziranye gute ko aribyo nakubaje ukanga kumbwira? Turaziranye cyane. Muraziranye, ariko urabizi ko uri chéri wanjye. Nyine chéri wawe. Ngwino tugende tubibwire Jimmy, ngwino, ntabwo nabyihanganira rwose, oya pe. Njye Mwebwe ari ntihabaye ibiki ko mbona muza mushwashwana? Njye ntabwo nabyemera, uyu aka gashinzi Hasi se nawe. Njye bro, njye ibi bintu birandambiye pe, njye ntabwo nabyemera. Iyi nshinzi y'umukobwa ifate phone yanjye ikuremo namba y'umusore dukundana, ijye imutereta, none nasanze ari bose bakundana. Iki? Cyanjye ntabwo Ibyo bintu ni byo? Cyane rwose. Ese ubundi Ariko nyumvira nk'ukuntu aba avuga ngo ni nabyo. Icare wowe, icare. Oya, njye ntabwo Icare. nabyemera, niba ngombwa ndanamukubita, ntabwo nongera no kwicara hasi. Okay. Ngo nsobanurira bigenze bite se muvuye ubundi se ntimwajyanye mu isoko? Uwo musore Twajyanye, duhuye nawe turi kugenda nyine gutyo, ariko ntangajwe n'uwo kumva uyu nguyu amuhamagara ngo ni chéri, n'undi namubaze ahita yirukanka. Si ubundi uriya niwe mwenda gukorana ubukwe ra? Cyane rwose, ntabyo ari uzi. Mani, si wowe wafashe namba muri phone yanjye warangiza ukamuhamagara? Nta n'isoni Wowe chéri wawe wigeze umuza kumunyereka? Kwirirwa muvugavuga ubukwe, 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 ubukwe. Ngenda nabirambuye. Uzakorera ubukwe hehe ko nta bukwe bwawe? Wowe se ubundi icyo kirara? Ako ni ikirara gute? Ni ikirara niba nikundaniye n'umuhungu akamfata, ndavuze ngo utazongera kunywera kuri phone, urumva? Cyangwa nkagira ikintu cyanjye ukoraho. Mureke mbabwire rero, urumva? Ndabona muri gukina no hanze aha ntabwo muzi uko hameze. Aya ntabwo ari byaho ko bro. Ceceka wimvugira. N'ubuhungu bw'iki gihe nabwo wagira ngo sinzi busigaye butendeka abakobwa. Umva mbabwire, uwo muhungu agiye kubateranya ahangaha muri uru rugo. Yari yabagaburira. Yari yatugaho se byose saka ngenda nigendeye munsi y'igumanira cyane. Wewe umusore mumenyanye ntumuzane ngo mutangiye gupanga ubukwe, reba ibyo bibateranyije, ibyo bibakoreye ahangaha. Ariko aza mukamubona. Yari kuzaza ryari? Yari kuza ariko. Uwo musore ndamushaka cyangwa se mayibobo muyikuraho. Uzongera kugira umusore mukundana mugira ibyo mupanga utamuzanye hano. Uzave muri uru rugo. Yego. Sawa kandi haguruka genda. Na muri parike. Nkajya kureba bya binyamaswa binini bya bindi bya mbona kuri video. Ese we mbega ibintu byiza, rega niyo mpamvu ngukunda. Nawe ndagukunda. Ni ukuri pe.